yesi twongeye kuba ikaze rero nshuti bakunzi ba babitwite ivisho nkuko bisanzwe ngende peter kerevu abutayisire ntabwo ngaragara kuri kamera muri iyi minsi ndimo kugenda ndeba ukuntu nshaka kuba ntari kuri kamera cyane ngaragara imbere ahubwo nkaba ndi inyuma yayo ariko tugenda tuganira ni ibiganiro rero bigiye bitandukanye ikiganiro cyacu cy'ubushize twavugaga ukuntu umuntu atanyurwa n'ubuzima arimo uyu munsi ahubwo agashaka gutekereza cyane ku bw'ejo kandi n'ubw'ejo atazi niba ubw'ejo uko buzaba bumeze eeeh john yagiye avuga ati hari ubuzima bw'ejo kuki dutekereza cyane ejo kandi ejo hatabaho n'ubundi uzagera ejo ukavuga ngo n'ejo ni ubundi uwo munsi w'ejo ukazahoraho eeeh mu kinyarwanda nubwo wenda ejo iyo ugeze ejo biga uri uyu munsi bivuga ejo bundi ariko iyo ugeze ejo n'ubundi uvuga ejo umunsi ukurikiyeho w'uvuga ejo yagiye abigarukaho cyane rero avuga ati nyamuneka twige kunyurwa n'umunsi n'ibihe turimo tunyurwe n'umunsi tugezeho dushima imana y'uko turi bazima dushima imana y'uko tubyutse ntaho tubabara kandi n'iyo waba ubabara urayishimira uti mbyutse ndi muzima ariko mana n'ubwo wenda mfite aho mbabara undinde uyu munsi rwose ndagushimira y'uko ntihumeye ku w'abazima ni ryo shimwe ry'umunsi rero buri wese yakabaye abyuka avuga ibyo ngibyo ntago twabijyaho imaka kuko ni ikintu cyumvikana kuko niba ubyutse nyine ugasanga uri muzima ntiwirengagize ni amamiliyoni n'amamiliyoni abantu baba bavuyemo umwuka bashyizemo umwuka barwaye bakitaba imana ariko mbivuga hari abishwe n'impanuka hari impinja zapfuye zivuka hari ababyeyi bapfuye babyara ibintu byinshi hari abaguye ku rugamba hari mbese ni ibintu byinshi abantu bapfa mu buryo butandukanye niyo mpamvu iyo isegonda rishize uba ugomba gushima imanota imanura urakoze kuri iyi segonda n'umunota biciyeho ndacyabumewe ku mwuka w'abazima ibyo rero niko bimeze byonyine nongeye kuguha ikaze rero kuri televiziyo yeee murakoze kudutaze kuri TV show nanjye nishimiye kuhaba kandi nishimiye kubana nabwo abakurikira bitutivi ni umunezero ukomeye bishimye yaba cyane aha iminsi myinshi rero yeee iminsi yari inyuzeho ari myinshi ariko ubutwaje yabu turahari kabisi agaseke k'uyu munsi rero gahagaze gutya agaseke k'uyu munsi abantu benshi baba bategereje nshimire abantu mwatwandikiye mbere y'uko dukora ikiganiro cyaciyeho ngira ngo hari igihe twamaze icyumweru iminsi itanu nta kiganiro dushyiraho abantu baca mu gitari baravuga bati se biti utivi mwagiye hehe ko twababuze kuko nta kintu murimo kuduha muri iyi minsi muri turabashimira n'ikimenyetso kigaragaza yuko hari abadukurikira koko kandi hari abakunzi bacu ba bantu aregaburiya iyo ubyutse ukabona umuturanyi wawe ntasohotse ejo ukabona ntasohotse ugira amatsiko yo kumenya ese umuvandimwe yarwaye umuturanyi yarwaye nibyo bakoze rero baravuze ati muri bazima ko tutarimo kubabona ya pita ni byiza buriya hari ikintu ntajyaga mpa agaciro ariko buriya dukwiye kwiga nyine kujya dushimira nk'abo bantu kuko baba ari abantu bingira mu b'ingiramumaro ni abantu badukunda buriya mu buzima ntabwo tubasha rero kumenya ntabwo tubasha kubitandukanya ntabwo umenya gutandukanya abantu bakwegereye cyane abarimo hagati n'abari kure uri kumva rero wa muntu ukwandikira mu gikara akakubwira ati bite uwo muntu aba ari ingenzi aba ari umuntu w'ingirakamaro cyane wo gushimira kuko urikumva abadukunda nyine aba yifuza kubona ibiganiro iyo byabuze aravuga ati ubanza hari ikintu cyabaye uzumva nk'umuntu aguhamagaye byari byakubaho ngewe hari nk'umuntu umuhamagara akambwira ati bite si nkategereze ko wenda hari nk'ikintu agiye kumbwira doga ntavuga tuba hari ikintu agiye kumbwira kidasanga nkumva arambwe atihe wanatine agira ngo numve ko uri muzima kabisa ati ntakindi agira ngo nkosoze kandi usanga tutabifata nk'ikintu gikomeye hari umuntu uhita uvuga ati uyu muntu anejeje umwanya wumva amagarafoni no izo ariko uwo muntu burya ukurikiye neza uwo muntu ntazagucike n'umumenyi uwo muntu kuko aba ari umuntu w'ingirakamaro wa muntu utaguhamagara warwaye wa muntu dogwe nyine uwo muntu ni wa muntu ashobora kuguhamagara warwaye ashobora kuguhamagara ufite ibintu nyine enitayime ashobora we kuguhamagara agacekinga akavuga ati ese uyu muntu bite ubona ko ari kumwumva aba akeneye kumenya yorayifu uko bimeze uri kumva hari nk'abajyaga ba arabo umuntu yumvaga cyangwa se ukumva umuntu arahamagaye abo twita cyangwa se abakunze kwitwa ngo ni abakunzi b'amaradiyo ukumva arahamagaye ati yeee ati joni ati biteze uti ni byiza kandi wenda uri rayivu uti ni byiza ati yeee baradiyo ntagira ngo ngo usuhuze kabisi ukameze ubwo ahita wiramanzutse abantu muhamagara ntagahunda rwose ntagahunda ariko wenda ibyo nuko abahamagaye wenda mu mwanya utari uwabyo ariko burya guhamagaye kuri telefone yawe ngendanwa nta kibazo byakateje ngira ngo nabyo bijye byumvikana ko buriya na telefone ujye ureba nk'amatelefone hino iyo ziguhamagaye zimwe ziba zanditseho sipamu cyangwa ziriya ziba zikora maketingi yazo tujye wumva ukuntu wiramanta reka rero dushimire abantu mwese muba mwadutekerejeho rwose mukatubwira mukatubaza uko tumeze hari n'uwigeze hari umuvandimwe ni keze ni keze ndamusuhuje cyane arutse kumbwa ati ni muntu ubushobozi mubona umuntu rwose hari icyo yabafasha bijyanye n'ibikoresho bya televiziyo yanyu nuko abavuga ati na televiziyo yanyu ati ati umuntu ashobora kureba ati ati vuremangamuntu akabafasha yari igomba ko umuntu muntu aba ari sapotiv cyane aba ari umuntu w'ingenzi erega pita muri ubuzima umuntu wese ugize itafari ashyira ku buzima bwawe aba ari umuntu ukomeye aba ari umuntu wo gushimirwa ahubwo ikibazo tugira buriya ni uko abantu tuvuge ni urugero nkange nawe pita turaziranye kuva muri segonderi no kuva muri kaminuza twiganye imyaka ine kaminuza nyuma yaho turakorana kugeza n'uyu munsi turi turikumwe hari ibintu byinshi byiza byabaye ariko ubu tugiranye akabazo gatoya tukagira gutyo wenda tukagirana akabazo ibyo bintu byose hari ukuntu umuntu ahita abyibagirwa uri kumva ahubwo kikaba ikibazo kiremereye kandi bya bintu byiza twagiranye ntabwo nabonye akanya ko kubiha agaciro nabyo karemereye uri kumva ikibazo abantu tugira dore bya bintu byiza byose twagiranye nyine izo keyi umuntu aguha ntabwo zifata nk'ikintu gikomeye ahubwo iyo bugiranye agakosa gatoya kabaho ugatamushwa ugasanga abantu bahise basibangana bamaze umwaka mazi ibiri uri kumva batavugana uri kumva si ikibazo ni ikibazo gikomeye cyane ngira ngo tunakomerezeho rero tunareba kuri iyo nsanganyamatsiko y'uyu munsi ese usanga nk'uko wari ubivuze abantu ijambo kuvuga ngo urakoze ijambo ryo gushima bigora abantu biragoye hari n'abatabibona donke hari nk'umuntu aba atari yumva iryo iyo nteruro yo kuvuga ngo urakoze ufite reka nk'urugero wenda sinzi niba umaze gukora interudikisiyo ariko njye mbona abantu benshi pe nagiye mbona abantu benshi ugasanga umwana atewe agahinda n'uko yarangije kaminuza akabura umuntu waza akamuhagarara iruhande ngamubwire ngo kongaratiresha eeeh ugasanga umugore arimo ararira atuma umugabo wanjye ntabwo ajya amubwira ngo sori ntabwo ajya amubwira ngo i rave yu ntabwo ajya amubwira ngo teyikiyu uri kumva ugasanga turiya tuntu impamvu biriya bintu ni ibintu bitanga imbaraga mu buzima abantu badapfa kumenya iyo umuntu akubwiye ngo tenki uzumve wenda nk'iyo ukoreye nk'umuntu akantu n'iyo wamuhereza telefone gutyo ukayimuhereza mu ntoki akakubwira ngo tenki uba wumva ari ikintu kiryoheye umutima uba wumva ari ikintu cyiza ariko ntabwo abantu benshi babona amahirwe yo kubikora ntabwo abantu benshi babiha agaciro usanga abantu bashwana uri kumva bapfuye akantu bagahita bibagirwa ya mateka meza bagiranye biterwa ni iki ikinyine ni cyo kintu abantu bibaza ugasanga abantu babanye mu buzima bubi n'ubwiza umwe yasindagije undi muri ubwo buzima bagiranye ibihe byiza ariko asitaye ku kantu kamwe weho yagukoreye ibikorwa ijana cyangwa mwabanye mu bintu ijana byose bigenda neza asitaye kuri kamwe kishe bya bindi miro imirongo icyenda n'icyenda bisigaye ese ni ukuki kuki twita ku bibi kuruta ibyiza aha buriya rero ntabwo nzi ukuntu uri buze kubisobanura neza ariko iyo urebye twita ikintu kibi kirababazanye n'abanyarwanda burya bararebye bakavuga ngo umukobwa bumwe agatugisha bose bakavuga ngo isazi iyo iguye mu mata yose urayamena kumva hari utuntu abantu bagiye bakoresha muri ubu buzima nyine ukumva turashyigikira nyine ibyo bintu byo kuvuga ngo ibyari ijana iyo hagiye mu kimwe kibi umufuka w'ibirayi wose urabona ariko se koko ni byo urikumva ariko nize isomo n'izi isomo rikomeye ejo bundi umuntu yari amamagaye kuri telefone arambwira ati reka nkubwire muvandimwe ati wenda ntabwo tuvugana cyane kuri telefone nta nubwo wenda duhura ibihe byinshi atari ko nagira ngo nkubwire ngo uri umuntu w'agaciro ati uri umuntu w'agaciro mu buzima bwawe wowe icyo kintu ntari namenya n'ikintu uramukoreye kuri njyewe nashyiraga ubwenge ku gihe nkavuga si uyu muntu ni iki amukoreye gifatika kumva nyine nta kintu wakorera umuntu ku buryo umuntu yaguhamagara agafata iminota mirongo itatu akubwira ibyo bintu numvaga ntacyo pe ariko arambwira ati hari igihe wampfashije igi iki n'iki hari igihe wanhwaye wenda ahantu hana ngiye gushaka utu hari igihe wamfashije ndi gushaka perime agenda ntondekere utuntu twose namukoreye n'umva ni utuntu tw'ingenzi sibyo eee n'umva ni ikintu cy'ingenzi gikomeye n'umva biranashimishije noneho bintera kwibaza ndavuga ntari ko kubera iki ariko usibye ko ari ikintu nanjye nari nsanzwe ntekerezaho mu minsi yashize nigeze wenda kugira akabazo n'umuvandimwe nshuti yanjye ikomeye arahamamagara arambwira ati bino bintu bimeze gute ndamubwira ntibimeze gutyo ndamusobanurire uri kumva hari harimo akabazo ariko turongera twibuka bya bihe twagiranye turongera turavuga se ibi bintu ibihe twagiranye ibiki turabivuga turongera noneho twubaka bondi ikomeye turongera tugirana ubusabane bukomeye bya bindi byari birimo ibibazo tubikuraho ubwo tugira amashimwe urikumva ariko bitewe n'iki no guha agaciro bya bintu by'ubutwari mwakoranye abantu benshi satana araturiganya aturiganya imigisha yacu satana aruturiganya reka mbanze nkwereke abantu benshi satanu ukuntu turiganya ikintu cya mbere gikomeye ni uko nta nubwo twibuka no gushima imana buriya umuntu udashima imana ntabwo ashobora no gushima n'abantu kugira ngo ushime abantu biragoye uri kumva ariko hari uretse nze gusomera umurongo muri bibiliya gatoya umurongo wo muri za buri ndawusoma gusa ntabwo ndiwusobanure cyane za buriya cyenda ndahera ku murongo wa kabiri aravuga ngo ndashima uwiteka ndashimisha uwiteka umutima wanjye wose ndatekerereza abantu imirimo yawe yose itangaza ndakunezererwa ndakwishimira usumba byose ndaririmba ishimwe ry'izina ryawe uyu ni mwanditsi wazaburi ari gushima Imana ati ndashimisha uwiteka umutima wanjye wose ndashima ndabwira abantu imirimo itangaje imana yakoze buri ikintu cya mbere dukwiye guheraho pita dukwiye kubanza gushima imana mbere yuko dushima n'abantu tukagira umutima wo gushima gushima ni ikintu ubundi imana ikunda amashimwa ariko abantu impamvu twebwe duturemye muri karagiteri y'imana ubundi umuntu w'ubwe aremye muri karagiteri y'imana umuntu aremye nyine mu ishusho y'imana imana yamuhumekiye umwuka wayo kandi n'ubundi iyo urebye nabi birira bivuga ngo yenze kutugira nk'imana habura ho gato ni ukuvuga ngo twebwe ibintu imana ikunda n'ubundi natwe nibyo twagakunze imana rero ikunda amashima iyo uyishimye bihitira no gukora ibindi byagutse kuko ibivugitiye umuntu ibyo mukore ndabibona arabibona urikumva kandi iyo uvuga imirimo y'imana yakoze mu bandi bantu birayishimisha kuko iyo mirimo ituma abantu bagaruka ku imana nanone bakayishima nabo bugafatanyiriza hamwe iyo ni inturo narindi gukora mbere yuko njya ku bindi bintu ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere dukwiye kuba dukora mbere ya byose mbere ya byose ndabinginze abantu bakurikira bitutivi ndabinginze kugira ngo mutekereze ujye utekereza mu buzima bwawe si byo ubanza urebe imirimo itangaje imana yakoze kuko nk'angi yari ndeba imirimo imana yahoreye pita igendendeye imirimo imana yankoreye ibintu yakoze byose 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 guhera mu bwana menya ubwenge kugeza uyu munsi ni umugabo mfite umugore ibi byose nkabikusanya nkabireba nkabireba nkabona ntaza haba nta bintu ntabigereranya nabyo ni ibintu bikomeye cyane ni imirimo itangaje imana yakoze kuri njye byonyine no kuba mvuga gutya njye namuhumeka imana yagiye ishyiraho ingabo nyinshi ku bwange kugira ngo mbe ngana gutya nganagurirambe mbasha guhumeka ikindi nagira ngo mbwire abantu pita reka nkubwire buriya iyo ugihumeka inoxygen uyu mwuka duhumeka uwuzana mu mazuru yawe nta kibazo ufite uhumeka neza uyu mwuka urahenze umuntu uri mu bitaro oxygen irahenda uri kumva oxygen irahenda mwaka irahenda uyu mwuka duhumeka urahenda fita uyu mwuka duhumeka n'imana yawutanze nta muntu n'umwe uzi isoko yawahantu ngo atubwire ngo hasigaye mu bubika umwuka ngana gutya ntawe ikiguzi cyawo eee ubumbe ko abantu babihinduye n'ubucuruzi bawugurisha kwa muganga bawukozemo bizinesi kandi uwo nguwo noneho ni umwuka w'inyongera wiyongera kuri gacyi ubusigara akangaka iyo ntako ugifite nyine biba birangiye ubwo nagira ngo nkwereke ukuntu gushima imana ari ibintu bigari sibyo byo ahya amenyo dufite amenyo arahenda njye nigeze kujya kwa muganga mfite ikibazo cy'amenyo banje ibihumbi birindwi magana atandatu by'idolari by'idolari utagira ngo miliyoni hafi umunani n'a z'amanyarwanda kandi ari amenyo atatu uri kumva kandi umuntu agira mirongo itatu n'abiri noneho wibaze rero ku menyo yawe yose agaciro ufite mirongo itatu n'abiri uzarebaye amarinete abantu barwaye amaso bambara burya haba harangura ibihumbi na magana amaso arahenze ijisho warikura ntaho sipiyeyapati y'ukuguru ntaho wagukura impyiko imwe buri rugingo rugize umuntu urahenze nagira ngo nkubwire agaciro imana buriya niyo mpamvu umuntu ni umunyagitinyiro ni umuntu ufite agaciro gakomeye mu maso y'imana dore ibintu yadukozemo peterosi ko hari abantu bica abandi kugira ngo bagurishe zino nyama zo mu nda ibyo byo ni ukuri ni ukuvuga ngo umuntu arahenze byatare uzi igihe byigeze gutera aba bano bantu twita ba nyamweru babagurisha ni ukuvuga ngo umuntu afite agaciro rero mu maso y'imana dukwiye kwishima kuba uri muzima kuba ugihumeka byonyine gusa ni ikintu dukwiye gushimira imana hanyuma noneho dukwiye kureba imigisha imana yaduhaye noneho twari tugiye rero kuvuga ngo kuki abantu badakunda gushima buriya iyo tuvuye gushima imana ubwo tuvuye gutya tugiye kujya gutya urabizi buriya uriya musaraba umusaraba uriya musaraba ukuntu umeze ubundi kuriya kiriya giti kimanuye gutya cyangwa se uriya murongo umanuye ahantu wabona umusaraba bavuga ko ari imibanire yacu n'imana imibanire yacu n'imana uriya murongo uhagaze noneho utambitse ni imibandiro yacu n'abantu buriya rero ni ukuvuga ngo iyo umaze kugira iyo esipuri yo gushima imana biguha na esipuri yo gushima umuntu impamvu mbivuze ni iyihe pita buriya umuntu wese wagize uruhare akagira itafari ashyira mu buzima bwawe uba ukwiye gufata umwanya abantu benshi uretse nk'urugero pita wari wumva nk'umuntu avuga ngo baramvuze ewanabika mu rubanza ngo ewanabike ngo yagiye amvuga ngo yagiye amvuga ariko burya impamvu aba ari kurekana amabiri ya bintu ni uko baba baramuvuza ibintu bibi yaramuvuza ibyiza ntacyo yakongeraho nk'umuntu ufite nk'ubungubu ngiyi ukajya wumva avuga ati pita ni inyangamugayo pita ni umuntu mwiza pita ni umuntu wanshyigikiye muri ubu buzima ukabyumva aho guhangurira n'icupa wagura akantu ni wagura akantu ariko numvise ngo byo ni iya wumva akantu kabi birahita biba urwango urwango rukomeye cyane ariko peter reka ngewe ikintu nshaka uyu munsi abantu dukwiye kwiga twige gushimira abantu bya bintu byiza bakoze bagihari kandi bakiri bazima niba hari ikintu umuntu yagukoreye cyiza mushimire si ibyo shimira abantu bakugiriye neza mu buzima shimira nk'ubu nkange ntabwo nari nabona uburyo bwo gushima neza ariko muzehe nabona kino kiganiro ndakimutunge ndamushimiye muzehe muzehe yambayemo yatubayemo araturera n'umubyeyi wacu atabarutse baratureze barigumwa barya ubusa bitera ubundi uri kumva baraturira batwishyurira minerivare bakora ibintu byose bishoboka kugira ngo mbe meze gutya arankikingira adarunda umugabo ni we urimo kwigiramo benshi se cyangwa mwari ubwo nyine njyewe ubwo mvuze mu izina ryanjye ariko ni iry'abandi benshi kubera ko buriya nakubwiye ku mugabo bita yobu ubushize namukubwiyeho yobu ngo yajyaga ajya ahantu agatamba ibitambo bye nabwo ibitambo byanjye yarangiza agafata n'icyiciro cya kabiri cyo gutamba ibitambo by'abana by'abana bakavuga atahari aho umwana wanjye ashobora kujya hirya agakora ikosa akanteranya n'imana yanjye kandi imana yanyu sinjaga ko hari ikintu kibi kizabaho agatanga ibitambo byaho ubwo rero nange mpamvu nshimye nkavuga ati yadukoreye ibikomeye yakoze imirimo ikomeye itangaje muzehe ni intwari cyane rwose pe ndamushimiye ndamushimiye kandi nawe narabimubwiye ariko nzongera nongere mbisubiremo heri intambwe mubwira ni dadi tekiyu so macu foru disi endi disi endi disi ariko ikibazo pita nk'ubu nkange nawe turazira sibyo hari ibintu byinshi wankoreye nawe reka nkushimire pita namushimiye kubera ko mu kiganiro nta jokkingi izamo reka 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 mbanze we mushimire mbere mbanje gushimira pita kuko pita hari igihe pita yajyagamo ibiraka by'akazi ibyo bintu ntabwo abizi yajyagamo ibiraka by'akazi nkabona udusheke turyoshye ni ho hantu utwo dusheke twahuyeyo tundemere ubuzima pe ako kantu ntabwo wari ukaza ariko ndakagushimira ariko ikintu navugaga twita tujye twibuka mu buzima si sibyo mu buzima abantu bagiye batugirira neza bagiye bakora ibintu byo kudushyigikira bagiye bagira gutya na gutya na gutya ukabona aguteye iteka mu buzima uwo muntu ujye umushimira uti warakoze reka twitereka nk'urugero nk'ubu si byo tuvuge ufite umugore ukicarana na we hari ukuntu nsugiye ubona nk'abantu bagashwana nk'umugabo n'umugore bamananye imyaka icumi wenda bakageramo hagati hakabamo akabazo si ibyo mubamukwiye kwicara noneho kuri cya kibazo mukavuga muti reka mbanu ntushimire wa mugore we ntushimire ko twabanye imyaka icumi imana ikaba yemeye ko tukiri kumwe uyu munsi noneho cya kibazo buryo muhereye ku bintu byiza kuri rwarugendo rwiza mwagiranye cya kibazo mugikemura byoroshye muti Imana yarabanye natwe wa mugore wambereye umugore twararanye ku gitanda imyaka icumi umugore twagendanye muri uru rugendo rw'ubuzima indagushimiye imyaka yose ikaba ishize ikaba ishize turi kumwe ndagushimiye ugahamagara abana muri kumwe aho ngaho mukarya ukabwira uti mwabana munda bashimiye ko mwabaye abana beza mwatubereye abana mu muryango mukitwara gutya ndabashimiye rwose nk'umubyeyi ukababwira sibyo abana nabo bakagira icyo gihe cyo kwibuka ngo ese papa twebwe rwose ugashaka na gifu tukayimuhe ukazana gifu ukavuga uti papa ndagushimiye yuko wankoreye bino bintu kuko ababyeyi bitanga muri byinshi si byo abantu bakagira bya bihe byo gushima kuko impamvu mbivuga pita ni iyihe uzabona nk'uwenda ndapfuye ni urugero ntabwo mpfuye ni urugero ariko umunsi napfuye abantu bazaza ku kiriyo abandi bampositinge abandi bavuga amagambo meza kandi ayo magambo meza sinyibashije kuyumva kandi bakabaye barayakubwira kandi ayo magambo meza iyo uyambwira nyiriho byari kumpera uwo munezero ahari bikantera ni ubuzima bukaryoha bukantere wenda niba hari ikintu cyiza nakoze uzarebe pita nk'iyo umuntu agushimiye wenda ati wakoze kino kintu uhita ugira umuhigo wo kuzamukorera ikindi burya n'imana ariko imeze imana iyo tuyi imbere tukayishima tukayishimira ibyo yadukoreye itivuga iti wawo aba ni bo bana bagiye nkuya ibi uri kumva ariko iyo tudashima kwa kugira umutima wo kudashima bidutera no gukora amakosa menshi mu buzima noneho wari uvuze uti hari abantu babura umuntu babwira ngo kongaratirashoni meni bino bintu ni ibintu bikomeye cyane ujya ugira gutya utange motivasiyo kuri abo bantu niba hari umuntu uzi wagize ikintu cyiza amubwira uti kongaratiresheni hapi bafu niyo bimubwire si byo mufashe kuryoherwa n'ubuzima kuko iryo jambo nurimubwira nibyo nakubwiraga nabonye abantu kuri yutubwira ukabona umuntu aravuga ati ngewe ntabwo yomvuye ku ishuri ukabona nk'umwana wa mbere ariko akava ku ishuri wenda n'imfubyi nta papa nta mama nta muntu akagera mu rugo akigunga nta muntu ari aribwereke iyo birote namubwire ati wakoze ati kongaratiresheni bigapu bigapu wakoze neza ni erega niyo wa wa mubwirutie ukamuha niyo yaba amafaranga ijana tugenda ugure bombo wa mwana umukoreye umuti ukamutera motivasiyo ariko none noneyo uti waba wakoze ukamushima ukamubwira ukamubwirutie n'ubutaha uzabikore neza bimutera n'umutima w'ejo kuzakora neza hari umuntu ugira gutya akaba yajya gukora ubukwe nta mubyeyi agira akabura n'umuntu umushyigikira akabura abantu bagira gute donke usanga hari abantu benshi babayeho bababaye kubera kubura utwo tuntu ugasanga umuntu afite akazi pita atari no kuvuga ngo arakene afite akazi afite imodoka afite utuntu twiza ariko ku mutima we baravuga ati nta muntu ngira ubibona nta muntu ngira ureba ibintu nkora nta muntu ngira untera imbaraga mu buzima ni igikomere ariko noneho kimwe twavugaga ntabwo dukwiye guha agaciro bya bintu bibi ikintu kibi kimwe pita ntikizaduteranya ahubwo ni habaho ikintu kibi tujye twibukiranya bya bintu byiza byabaye iyo uvuga atari kose pita ko twagiranye bino bintu byiza mwongere mwicare mubyibukirane noneho cya kintu kibi cyaje muvuga mutariki iki nacyo ntabwo gikwiye kuduteranya ahubwo reka tugikure mu nzira twikomereza ubuzima si ibyo byiza njye niko byumye ibi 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 gushima ni byiza ndetse burya ntabwo bisigana no kubwira umuntu pole ku bagize ibyago poli umuntu agize ibyago arwaye yagize ibyago gutanga pole no gushima burya birajyana birajyana ibyo gushima mu gihe hari ibintu byiza ukavuga uti wawu kongaratiresheni wakoze ujye ureba nka nk'aha muri amerika cyane cyane niho ho hantu nabonye umuntu ashobora kwira avuze ngo tenkiyu inshuro zirenze makumyabiri ku munsi iyi ijambo rero ijambo bita tenkiyu purizi ni utuntu dukomeye cyane hano murandasi ni utuntu dukomeye ni utuntu dukomeye cyane ushobora kujya kwinjira ahantu umuntu ugasanga mwarimu ugiye kubisikana asohoka akabanza akagukingurira ukinjira agahita akubwira ati ''tenkiyu'' ni ijambo rikomeye umuntu wese yaguha serivise ati ''tenkiyu'' mbese ugasanga ibintu byose baragushimira ko umwanya uba ufashe bawuha agaciro nkeka ko wenda ngira ngo twebwe abanyafurika cyane cyane haba harimo niba hari utubazo twinshi twagiye duhura natwo ariko mu by'ukuri tugomba gusiga ibyo bibazo natwe tugatangira kujya dushimira abantu batugiriye neza ikintu niba cyarakunejeje ukavuga uti kiriya kintu rwose cyaranejeje umuntu niba yakugiriye neza ugasubira inyuma niba utarana amushimiyeka amubwira uti warakoze muvandimedore wamvanyaha rega mushobora no kuba ashobora no kuba haraciyemo akantu ariko ako kantu ntukagire inzika nuko buriya ikibazo nyamukuru njya mbona ni uburyaryo uburyaryo rero ni indwara dukwiye kurwanya ni uburyaryo indwara dukwiye kurwanya umuntu akakubeshya akari inshuti ariko mu by'ukuri atariyo cyangwa akakubwira ibi yagera ahari akavuga ibitandukanye n'ibyo yakubwiye ibyo byo ni uburwayi gusa nanone hari umuntu wabuze ati burya n'umuntu ubasha guhisha kamere ye ntigaragara akakwiyororikaho nabyo ni ubuhanga hari n'uwo binani nanone uwo akaza akagukandagira no ku muti aha ngaha twari mu kiganiro cyo gushima ariko ubuta ubuta tuzashakisha akanya turebe niba twavuga noneho uburyarya burangwa mu bantu ugasanga umuntu rwose yiyorobeka mu bandi cyangwa mukabana kuryarya ariko ngira gihimwa n'indyamirize ni ko abanyarwanda bacamo umugane ariko siko byakagenze kuko iyo haje mu ubwabo njyarya niho cya kibazo kivukira cyo kudashima ugasanga umuntu ari nisho fo ni akazu yazo ibyo byongera ngo wenda peter wenda tuzabikora ikiganiro ariko noneho reka uyu munsi uyu munsi ikintu ngewe n'ifuza gikomeye nagira ngo abantu bakurikira 2 vi bose urebe mu rugendo rwa rw'ubuzima rw'ubuzima pe ushobora kutabibuka bose ariko uhere mu nzu ntabwo ntubwiye ngo uhere hanze kuko mu kinyarwanda baravuga ngo iyo ugiye kurisha ihera ku rugo weho reba abantu bakwegereye aho bugufi abantu mu bantu ihera mu nzu abo muri iyo nzu ureba abo bantu n'uva mu nzu ujye ku baturage urebe gutyo ugende wabuka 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 uvuga uti wenda njyewe mfite imyaka myinshi hejuru ya mirongo itatu mirongo itatu muri urwo rugendo rw'ubuzima hari abantu bagiye bagira ikintu bakora mu buzima bwacu impamvu ibingibi nabivuze cyangwa se nshaka kubigarukaho cyane nawe nabikubwiye hari ukuntu ubona nk'umuntu apfuye kandi urupfu uburyo turarugenda si sibyo ugasanga ni wa muntu wari ufite amateka akomeye muri wowe ariko ntabwo wabonye igihe cyo kubimubwira nodoka ibyo bihe biryoshye ibyo bihe bikurimo uvuga utu uyu muntu ni ingirakamaro antera umunezero iyo umutekereje ariko ibyo bihe ntimwigeze mubigirane noneho wa muntu yagenda twebwe tugahagarara kumva ye tugatangira kuvuga ngo uyu muntu yarambfashije yandihiye minerivare so what abantu uri kubibwira ko nta n'umwe azarira minerivare ko yatambutse hano ubizi ajya kuyitanga ntabwo wayabiziga nta muntu ubizi ko yayiguhaye uri kumva ariko wa muntu yagatewe umunezero n'ishema nuko umwegera cyangwa se niyo wanamuhamagara kuri telefone niyo wamwandikira akaba ari uko ukamubwira uti iki kintu wakoze ndakigushimbye nibura nawe ibyo byishimo uziko peter reka nkubwire sinakubwi umuntu wamamagaye akambwira ako kantu hari ukuntu abantu babaho bazi ko nta kintu bamaze umuntu akiga ariko nta muntu nta muntu azereka biro nta muntu uzamubwira ngo congragulatirashoni nta muntu uzamubwira ngo tenke uzarebe no mu kazi buryo iyo umukozi bamushimye arushaho gukora neza ni motivasiyo ni bumwe mu buryo bwa motivasiyo bwo kumutiva abakozi muri kampani ariko noneho ni mu buryo bumwe bwo kumotiva abantu n'ubundi mu buzima busanzwe iyo umuntu akubwiye ati warakoze tuvuga ati ariko uzi ko burya ibintu byanjye bidapfa ubusaba we uzi ko za mbaraga zanjye nkengero nkoresha hariya burya abantu bazibona noneho kongera ibikorwa ukavuga utireka noneho fashe na hariya uzi ko hari umuntu uhagarikwa no gukora kubera ko aba avuga ati se ubundi se ndakora ngo bimare iki ubona ko rese hari ikintu byamumariye ariko iyo umuntu umubwira uti kino kintu waragikoze kiranezeze bimutera umutima wo gukora ibindi biruseho ubwo rero hera ku mubyeyi wawe wowe uri ku ntebe niba ufite umubyeyi mubwira uti mama warakoze ku amezi icyenda hari umwite mu nda yawe hari n'uza wa muvugo twajyaga tuvuga” ngo uri mwiza mama uri mwiza si ukubeshya bimwe bisanzwe abantu benshi cyane amezi icyenda mu nda yawe n'uwitiyere ngegeserudo wabanga ko mugana igihe mpunzwe narareba mpureba neza na nezerwa imbehe yanjye kabiri imbehe yangi ubwe kabibere ako kantu niba ufite mama niba ufite papa basange nk'umwana noneho mbere ku bana sange umubyeyi wamubwira uti warakoze cyangwa se niyo yaba atari umwana niyo waba uri umuntu mukuru ufite umubyeyi ufite umugore ufite umugabo ufite umusheri niba ari sheri wawe mumaranye imyaka ibiri mubwira utariko sheri nguyu ni hano mubwira warakoze warakoze kuba waranyemereye kuba sheri wanjye imyaka ibiri ikaba itambutse uri kumva ahangaha mbanze nsimbe sheri wanjye umugore wanjye yarakoze kuba imyaka hafi itanu igihe gushira tuziranye kandi ni inshuti yanjye magara ndamukunda nawe arankunda ndamushimiye iyo myaka itanu tumaranye rwose abyumve imyaka ine ni ine darari imbere imyaka ine rikumva ariko peter nawe ndagushimiye guhera bibiri guhera bibiri n'icyenda kugeza uyu munsi ndagushimiye uwa mbere wambere na umuntu w'umugabo reka twishimire ibyo bintu reka nshimire na pasiteri wanjye nshimire na ansi nshimire na peti furere hano nshimire abantu bakurikira bitutivi kuva twatangira tumaze kuzuza kuri cumi n'eshanu tuzaba twujuje kuri cumi n'eshanu z'uku kwa gatatu uyu munsi ni itariki zingana tuzaba twuje amezi atatu uyu munsi turi tariki ebyiri uyu munsi turi kuri ebyiri ebyiri uyu munsi twujuje atatu atatu ndumva ari kuri ebyiri ndaza kureba neza twatangiye harya mu kwa cumi na mu kwa mbere kuri ebyiri ngira na aha uri kumva abantu abantu bo kuri bitutivi batunambyeho batunambyeho turabashimiye cyane kandi peteri kakubwira ntadushimira abantu bajya badushayaringira mu ibanga bajya babikora ku mugaragaro ahubwo icyo navugaga hari umuntu ubikora ku mugaragaro bikagaragara turabashimiye abongabo babikora ariko hari n'umuntu ugira gutya agafata nka nka akayoherereza mugenzi we akagira gutya akamubwira ati iyo cano rwose ko urasabisikirayime abo bantu turabashimiye ejo bundi nari ndimo mbwira abantu hari umuntu nawe niwe wambwiraye nk'uru rubuga rw'abantu magana arindwi na mirongo itanu ndiho banshyize ku rubuga ruriho abantu magana arindwi na mirongo itanu bahari mu murenge wa byumba mu karere ka gicumbi ndabona ni buri muntu akoze sabusikurayibe noneho umuntu agasheya arinda abantu babiri aba bantu akabwira bati iyi icano mukoreho sabusikurayibe noneho ejo bundi kwa gatandatu ni umwaka wa mitiweli habura abantu nibura iyicano itangira mitiweli nk'abantu ntavuze umubare ariko ntabwo bajya hasi ya mirongo itatu abantu mirongo itatu ni bake kandi ku mayinite amayinite n'ubundi wakoresheje mu bindi bitagize icyo bifasha wa muntu ni ukuvuga ngo tuba tunakwiye no ku uba utabaye wenda nzanza tuzategura ikiganiro na none kirambuye uburyo nyabwo bwo gukoresha neza igihe cyawe no gukoresha neza social media kandi zigatanga umusaruro weho zishobora kutagufasha ariko zigafasha undi mu bundi buryo yego iya ibintu byose rega twese niko kwagushima burya ni uko haba harabayeho gufashanya waramfashije ndagufasha ufashe undi nawe ufashe undi abariya nabo bafashe abandi ugasanga twagiye dufatana urunana mu kinyarwanda turabona ngo ni ugufatana urunana twese ni iyi televiziyo ni iyi y'utubica no rero ni iyi biti utivi ni ugufata dufatana urunana turebe ese kuki icyavamo tudashobora gufataho natwe ngo tugire abandi dufashishe ariko ibi byose ni mwebwe ntabwo twe twenyine ntabwo twabyishobozi natwe turavuze ngo mudufashe mudufashe kandi turabashimiye ababikora turabashimiye ni byiza cyane dukomeze dufatane urunana dukomeze tugerageze kwigishanya tugerageze gusobanurirana mbese amatopu yo ni menshi tuzagenda tubona byinshi hari abagiye banagaruka nk'uko nabivugaga abarimo kuvuga ku bya girinikadi ubu nabyo tubareba niba muri iyi minsi dukoraho ikindi kiganiro cya pudetinze bitewe n'amakuru yandi ahari tunareba ko ubwitabire bwagenze ababashije kwa purayinga batsinze ese next time kugira ngo abantu batangire bitegure dore ko mu mezi make yagiye kuza batangire bitegure ibyangombwa hafi aho ngaho ba purayinga byonyi ndagushimihye peteranange ndagushimiye ndagushimiye cyane nahoze nk'ushimira yuko imyaka cumi n'ingahe nyine twabaye mu buzima kandi tukabana neza hanyuma reka dushimire abantu bose ba hano muri dayitoni tuziranye nabo baradukurikira cyane turabashimye abantu tubana hano muri iki gihugu cy'amerika hari dayitoni hari za kentakizi hari za sessinari hari za tegisazi hari za meni abantu mwese hari abari za kanada hari abari y'uyoropu ejo bundi ntarebaga kuri sitatisitike noneho ibintu byari bicuritse byicurikiye amerika irimo kurya isi cyataburengerwanda abanyamerika barimo kutureba cyane kurusha ubu ngubu ni kabiri ni bo ba kabiri ku uvuye mu rwanda abanyamerika nibo ba kabiri abantu rero baradukunda noneho peter hari akantu nari ngiye kunyuzamo gatoya nagira ngo uramutse ukeneye kugura imodoka hano muri amerika ngo mpereho nshimire buradarukundo n'umucuti wanjye ndibuze kumusharinga kino kiganiro ariko ubutaha wenda nzamubaza niba dushobora no gutanga nimero ye ku muntu waba ukeneye imodoka hano muri amerika rukunda zigara zicuruza ashobora kugushakira akamodoka karyoheke keza kandi urabizi ko ari shodire rukundo buriya rukunda afite karita imwe nemera ni umukanishi ni umukanishi ku buryo aguhaye imodoka ayiguha z'ubuzima bwayo nta n'ubwo yifitemo kakantu k'uburyo asa rero burada rukunda ewanu umuntu ukeneye imodoka ushobora kumamagara hano muri amerika nkaguzana rukundo akagushakira imodoka y'ubwenge kandi dahenze ariko n'ubutangira ngo dushobora kuzamuvugisha tukareba niba twakorana ikiganiro akavuga uburyo ki ashobora gushapurayinga iyo modoka eee kabisa hano muri wowe indiyana kenta kehehe hanashobora kukubonera imodoka ya fureshi dore ko no kuyikugezaho byahita bimworohera ariwe n'ubundi ushobora guhita yipakira akayikuzanira nguye rwose we n'iyi n'iyo warumva ni nk'ako kanya nange ubungubu nta mubwenge irukundo nshakira akamodoka eee nta mubwenge gushakira akamodoka nta mubwenge nshakira akamodoka kamwe nyine